Niba ufite telefone yawe mu kiganza, reka dusengane. Mana yacu, Mana ifite imbaraga, Data twese uri mu ijuru, turagushimiye, turaguhimbaje. Tugushimiye neza n'urukundo rwawe, tugushimiye ko wabanye natwe mu bihe byatambutse, tugushimiye kuri Imana ikomeye, Imana ifite imbaraga mu isi no mu ijuru, ntawe uhwanye nawe. Ni wowe Mana iruta byose, ni wowe Mana ifite imbaraga, ni wowe Mana ifite ububasha, ni wowe Mana iruta byose, Mwami. Ijambo ryawe ryaravuze ngo gusenga k'umukiranutsi kukubera nk'umubavu mwiza, ariko gusenga k'umunyabyaha, Mwami, kukubera induru. Niyo mpamvu duciye bugufi ngo ubanze utubabarire ibyaha byacu, twese dutunganye, ibyo twakoze byangwa n'amaso yawe, aho twagiye, ibyo twatekereje, ibyo twarebye, Mwami, ikintu cyose cyatuma tudasa neza mu maso yawe. Duciye bugufi kugira ngo utubabarire. Ndakwinginze kugira ngo rero muri uyu mwanya wumve gusenga kwacu, duciye bugufi kugira ngo uturengere, utwiteho uyu muntu, Mwami, ndakwinginze kugira ngo umugirire neza, ubane nawe, Mwami. Hari byinshi byamuca intege, hari byinshi bimusunikira kujya kure yawe, Mwami, ariko ndakwinginze kugira ngo umufashe, umushoboze. Ijambo ryaravuze ngo dushobozwa byose nawe uduha imbaraga. Umushoboze, Mwami, gutekereza ku byawe, kugaruka kuri wowe, umushoboze gutekereza ibyawe ku manywa na nijoro, umushoboze, Data we, aho adashoboye, aho yibwira ko bidashoboka, yibwire kuri Imana ijya yitamurura. Mana we, aho imbaraga zacu zirangirira niho izawe zijya zitangirira. Ndakwinginze kugira ngo umukomeze, umukomereze amaboko uko ashobozwa nawe, umuhe imbaraga, Data we, aho acitse intege umanuke, wururuke, umushoboze, umuterure. Watubwiye ko uzabana natwe, watubwiye ko tuzatera intambwe imwe, 99 zindi ukazitera. Ndakwinginze kugira ngo, Mwami, ubikore kwiyubahisha, ubikore kugira ngo izina ryawe rihabwe icyubahiro, dore tugushima iteka ryose. Kandi, Mwami, ndakwinginze kugira ngo akomeze atekereze ko umufiteho umugambi mwiza, ko ijambo ryawe ryatubwiye ko uzi ibyo wibwira kutugirira, ko ari amahoro atari ibibi. Mwami, ndakwinginze kugira ngo uturengere, utwiteho, ikiganza cyawe kitugumeho, uburinzi bwawe bukomeze butubeho iteka ryose. Mu izina rya Yesu Kristo mbisenze mbyizeye, amen.